iki ni igice cya 21 twasize mu kanya gato bari kwinginga gikobwa wacu Angela Mutemba Nshyushyu wihoreye yo mana yanjye Mbabazi Mutera Mbabazi nako bambabazi baba babayishwashwa uyu ni Mutera Mbabazi usanga Mutera Mbabazi ari inka twita ko ariko n'umuntu rero ugahita tuba nta cyaha afite ameze nk'inka nubwo yakono tuke yigendera uyu bakambwira ati mbwira niteguye kukumva basi mbwira ndi nyogokuru wawe ariko buri hanze harundi warutegereje ni Kadiri. Iki ni igice cya 21 turimo kureba turi kuri YouTube channel twa Bero Films kandi subscribe kugira uko nzagenza nagasobanuye ujye tukabona mu bambere you better click on subscribe uyaravuga ati basi niteguye kukumva none si wa mukobwa kuki wari ugiye utorokanye na Kadiri yaravuga ati mpamuna n'intokanye na Kadiri nuko Kadiri ninjye wamusabye ubufasha nibi ibintu byose byari byanteye ubwoba numva ntashaka gukora ubukwe ati niyo mpamvu aravuga ati hanyuma se mugatorokana na Kadiri ati niteguye kugufasha Kadiri murateretana mwarasambanye se umura wamutwitiye murakundana se uyu mukobwa aricecekera nyirakura rumirwa aravuga ati ariko wa mukobwa nshaka kugufasha iti ibyo nakubwiye ni ibyo nyogoko njye nta kintu nipanga na Kadiri ati nuko nshaka kumufasha biraho ngaho gucyo gusa ngaho rero kwanjira akomeje gutsimbarara aravuga ati ariko kandi nakubwiye ko ibanga riryanjye nawe aravuga ati ibyo ntabwo mbizi by'amabanga Kadiri ne namutsebye ko yamfasha nkatoroka gucyo gusa ati utoroka ikise ati nyine naye mfite ubwoba niyo mpamvu nashakaga guhunga ako kanya ari undi muyuda winje uyu turamuzi anti wanjera we ya uyu mugore kandi uriya nyirakuru wa Angela akaba afite ubwoba ko Kadiri ashobora kuba akundana na Angela ko ati byabara amahano nta kintu muri gukekamo mu cyandike muri comment uyu nawe warumirwa ati mukobwa wanjye dore turi babiri none se basi ko ndi kubona ku maso ubu kusanga utabwishimiye ubundi ko kuri serie ubu ukura ushaka Angela mbwira niteguye ko nagufasha ubu ko nimba utabushaka twabuhagarika urugikubita umuyuda ari kumviriza hari inyuma avuga ati kibesha kabakana avuga ati nabibonye mu maso yawe nta gushaka ubukwe uriya muhungu nimba utamushaka cyangwa udashaka guhita ukora ubukwe byihutirwa ibyo rero ntibigucirisha reka tubyihorere nuko yakomeza kuvuga ati okay basi reka ngire icyo nkubwira ese hari wagufatirije anti wawe yaguhatirije uyaravuga ati ngiye cyo nakubwira cyo nuko ubukwe nyine ngiye n'ubundi amaherezo nzanashaka umugabo nta mpamvu yo kugera tubitinze nta kibazo ubu ngubu byamvuyemo ako kanya umuyuda ahita binjira navuga ati ariko mama n'ubu ngubu uracyakomeza kuvuga ayo magambo nuko uyaravuga ati mva ibi ngibi ndashaka ko mubimbwira neza cyane aravuga ati mama nta kindi kintu ukeneye kumva uyu mukobwa ubwe nyirubwita kwibwire ko batamuhatirije ese ni cye kintu ushaka kumva aravuga ati ngiye nshobora kuba nari buri mwana w'umukobwa nkabona ko byibuze ko ari agiye gushaka ariko atabiteguye aravuga ati ikosa twakoze hambere ntago tugomba kongera kurisubiramo uyu mukobwa akaba ati ariko se wawe bitubwira ngo nitunashaka abagabo tuzashaka abafite amafaranga urebe iyo umaze kurya ibyisi nyine ukabona ko bya bindi by'amafaranga niki ari ubusa bira bintu nago ukivuga umukecuru niyo usanga nka mama wari umukecuru avuga ati uzagukunda se uzamusange mwana wa utitaye idini asengamo utitaye nimba ari umuzungu nimba ari iki nta kintu kimwe witayeho uwo ari wese uzagukunda nko aravuga ati mva mama niwe twigishije uyu muco none ko twigishije ko uyu muco ko umuntu agomba gushaka umugabo ufite utunze akaba yagize amahirwe akagirwa n'abakobwa bake dore nk'uyu mukobwa yagize amahirwe abona umugabo ufite amafaranga wabonye ukuntu yamusariye yanamukunze cyane iki ni ikimenyetso kigaragaza ko uyu mugabo ko afite gahunda bakiranga babona nimero tazi nimero irahamagaye komana ibintu aravuga ati bimeze bite Angela ati ni wowe uyu arikanga ati ninde aravuga ngo ni mate baravuga ati okay shira radio speaker shiraho parallel natwe twumve nuko aravuga ati urashaka giki wari ugiye kumbwira iki ariko arahita ambwira ati nende kugira nkubwire ko nazi yifungiranye mu cyumba kwera kukubura nabuze ukuntu amukontrola yifungiranye mu cyumba yasaze bya bindi bye byanazi natwe ntago tumuyobewe ati sinzi ari kuvuga ko nutaza ko nibiyo ngombwa ko ashobora kwiyahura uyahita agira amakenga aravuga turabizi ikibazo ngo kivutse ne cyanazi ngiye kujya kureba nazi kumbu uyu muhungu ari muri ya ghetto wa mukobwa bamwamburiye mu busugi ngo niho nazi ngo yanze gusohoka danga ari munuza uyu nguyu batwereka ko uruhande ari kuvugira kuri telefone ariko ruba we kuganira amubwira ijambo rikomeye aramubwira ati niko bimeze nyine atari ko ugomba kumenya ko nta mikino ibiri aravuga ati ariko mama ibi ngibi yego ndabyumva nta mikino atari ko umukobwa namukunda aravuga ati uwo mukobwa nimba umukunze se kari kugutesha umutwe nk'ibyo byose ohereye karumubwira uko urukanganye n'abantu wamwihuriye ko abakobwa babaye nka twegerane nubwo nazo zabaye nyakatsi wamwihuriye ubwo gwashaka undi aravuga ati oya buriya wabona umukobwa ushaka uteye uko ushaka ariko kubona ufite amahame nkayo ushaka biragoranye kandi koko tubona abakobwa benshi mwirwa muzunguza amabuno ariko barana ibipfako ni ibipfaki ntago arakobwa bo gukoshwa oya barani nka moto watega mu kanyu ugahita ufata indi ariko ndi kuvuga bifata gutyo ntago ari bose bamwe agatukisha bose
nuko uyahita aza kuno kuranda bwa ati mwana wanjye byo gushaka n'umwanzuro ukomeye, fata umwanzuro awufashe uvuge nimba ruriya atari kusa undi mukobwa ko muye mu minsi 2-3 ugahita umukunda. Ati namukunze kandi ibyumviro mfite bitandukanye n'ibindi byumviro naye nsanzwe mfite mama, ibi ngibi bigerageza ubyumva. Arabwa ati okay ndi kukumva, none ubwo amaherezo nayahe? Ntago n'ubwo ndabisobanukirwa amaherezo nayahe. Uyu nibwo yese akomeza kuvuga ku ruhande aravuga ati okay ngiye cyo cyo kwa nakubwira ndi kukubwira ko ibintu bigoranye cyane. Ati biragoranye kuko bahita twereka ku ruhande uyavuga ati none se uragiye? Ati yego rwose ndagiye. Ati akakanye se ugeze mu rugo urongeye usubiye? Ati ngiye kujya kureba Angela ni iby'ingenzi. Atari hehe? Ari ku nzu ya meti yindiye ngo ajyaho bambwiye ko baraza kundangira. Akima wa mukobwa ari kwitunganya ngasohoke, wa muhunga ahita agenda, uyu mukobwa bari bwasohoka ntiyabibona ko wa mukobwa asohotse. Kiranga ahita abona meti aramuhamagaye ati yewe muko, ati yego ugeze he? Sorry n'uyu wahamagaraga uyu mukobwa amubwira ati aho ngaho ibintu bigeze he, byagenze bite? Nuko uyu nguyu ahita mukupa, ahita musigira voice note amubwira ko se man ko ndi kuguhamagara ntago avuze mana ko ninjye kongeyeho ko ndi kuguhamagara ntunyitabe, byagenze bite? Ati niumara kumva nuza ubutumwa ngusigiye uhita umamagara igitaraganya ntigendera. Batwereka muri saro umukozi wo mu rugo bamurembeje, uriya mukecuru hagati wambaye iby'umweru bamurembeje, mama metari kuihora mupfura imisatsi yamukubita, abandi bavuga ati ko si ibintu biki. Aravuga tumva mugomba kundangiraho umwana wanjye metari. Ati uyu mukozi n'ubundi niwe muri ukunzana kandi ndashakaga umwana wanjye, njye munze n'umwana wanjye. Nuko akarakaraza akavuga ati none se yongera sara. Aravuga ati wakagurye urukuga nguki. Aravuga ati uvuze nguki ntabwo mbyumvishe neza cyane. Ati umva nimba utanywa ibinini ujye unywa neza. Bararwana, wa mukobwa atangira kurwana na nyirabukwe ku munsi wa 2 amaze muri urugo batangira kurwana. Wa musaza araza ati we silence attendez d'abord. Abatangira kugira ubwo uyu musaza baramutinya muri uru rugo. Aravuga ati ibyo ngibyo nibiki muri kugira ko murabana muri gukurana insitsi, murabana muri udukobwa duto. Nuko utsigari ko batuka ariko anasinga n'abajinga ariko ubundi meti ari hehe? Dore kumbe meti bari kubaza dore yibere muri kakageto cye, yumva ari uko manze muri ya geto yamburiyemo Angela ubusugi. Igeto murayibuka ubwawe bwatwawe nande? Sorry ndabakomerekeje nta muhungu muzima ndimo. Wa mukobwa ahita yinjira hakuno yo mumbabarire pe, ariko nkomeje kwa ngo yo ubwo mwahita mwiriza mu kihweza. Uyeza ku ruhande aravuga ati none se ari he? Aravuga ati hari imbere mu cyumba. Ati ko kwanze gusohoka. Ati nuko uyu nguyu ageze mu cyumba aravuga ati kuki nta muntu mbonyemo. Aragaruka ati umva, ati wotekerezaga ko se naye nkubwiye kari mu cyumba cyangwa nawe ubwawe wari ubishaka waruje kunda? Aravuga ati sike wambeshye. Aravuga ati ntago ndi kukubeshya. Ati bura bukwe ntago nshaka ko buba, nta wundi muntu nshaka ka kurongora, ninjye gusa ugomba kugwereza uburenganzira bwo kugomba kurongorwa. Uyu aravuga ati ariko se urinde umfatira umwanzuro. Aravuga ati ndekura. Aravuga ati ntago nakurekura. Aravuga ati umva basi umva manze nkubwira mwegamiza. Umukobwa aramweka ati reka abana ntukamferere kibyo bintu byo kumfrapa wewe. Aravuga ati ubaye ikise kandi umukobwa ko twe tumeranye neza. Aravuga ati tumerana neza ese wareka nkafata amahitamo yawe yanjye ubu wa mugabo nagwa kurikira urugo rwawe. Aravuga ati ikibazo nango natuma rundi mugabo gutwara ntiwunyuri irangegera ukuntu yaje iri kumwe n'amabandi bakinjira hara mwara urugo rwacu. Ibaza ibyaza gukora ni mu mubana uwo musuzuguye gato cyangwa wakoze ikosa azaye gukuramo ijisho. Akomeza amubwira ati nanone ati none se nimba ibyo ngibyo bizaba uragira ngo bigende bite wowe? Ntabwo ndi kubyumva. Dore mfite impeta ndi mariye none weho ibyo ngibyo uhuriyeho n'ubuzima bwanjye. Uyaravuga ati iyo mpeta yikurema. Ati ndanze. Ati mpeta yikurema. Aravuga ati ndanze. Kandi ubwo mpeta ashaka ko Angela akuramo impeta we agasigara nyine yambaye impeta y'umugore ujya kamubera habararage. Umva ukuntu natwe abagabo turabadanje. Uyaravuga ati ntago bikunda. Ese ni ryari muzarekera kumfatira umwanzuro? Ntago ndi umwana, ntago ndi igikinisho cyanyu. Ubu nanjye ndi Angela, ntago ndi umukozi nitwa Angela. Aravuga ati umva Angela ntago umwanzuro ugomba kufata, ntago ndemera kuva muri iyi nzu. Ugomba kuguma muri iyi nzu paka igihe ngenza bishakira kuza bo muri iyi nzu. Kandi ikindi nanone ntago nkwemere kujya gushaka umugabo. Aravuga ati ntago nenzi kuri kigwari gutyo. Uri kigwari bene ako kageni kugira ngo umuntu umugumane ko mufungirana. Iyo uri kugira umuntu mwemeze kumukunda uharanira kuba wakora ibikorwa bituma gusanga, ntago umuhatiriza. Rero ibintu bye byo kumatiriza simbishaka. Mvira mu nzira wa kigwari we, mvira mu nzira kandi sinshaka kubona mu nzira yanjye. Aravuga ati ntuzongere n'undi munsi kugerageza no kunyitambikira mu buzima bwanjye. Ati none se urabizi nge nawe ibyacu byose ni. Aravuga ati ntanjye nawe nta mibyacu nge natwaye mu bisi itandukanye. Ati ibyo ntago nabyemera. Ugiye kunsiga se kandi? Aravuga ati yego bibaye ngombwa rwose. Aravuga ati oya ibindi byose nzabura ko sinzabure wowe. Angela Karira DC aravuga ati umva meti ibizabyakera ryari? Nta mupango wanjye nawe ntabwo ubona ko ibyo turi gukora bidashoboka, reka dukora ibishoboka. Umukobwa aravuga ati nyamara ngewe mfite
cyizere ko bishobora kugenda neza. Umugabo amubwira ati oya, ati ibintu umugabo niwe uri kumubwira ngo bishobora kugenda neza, aravuga ati kandi ikindi wihumishwe umurari n'ukura mu gihinga guteye ubwoba, wabona guteye ubwoba niyo mpamvu bamweme ahita mukubita urushyira, aravuga ati mvaho ndekura yego ko kamubereye umunyagisenyikazi, kamubereye umugoyikazi mwo kagira imana mwe barakarishye ariko abakera hapana bumwe hakira nko muri za 52 oya 42 gutyo nyine nibo bari bakarishye. Tuza kuri ruhande uyaravuga ati umva nugerageza karungo mu rujyango ukagenda ntago ndakugarurana nubwo nzigera nkushaka, asigara ko ati Angela garuka, aramwihorera. Angela mutera umugongo agiye gufata amahitamo ye. Ese Angela ahitamo amahitamo ye none asange byibuze wamuteganyirije, batwereka mukoze mu rugo ari kuza kuba ati rero njyaka akazi ntago ariko nasabye akazi ko guseriva nkabatekera nkabakoropera, ntago nasabye akazi ko kuzajya munyitorezaho imigeri n'ingumi. Aravuga ati ibyabaye rwose ndabyumva, umukobwa ngere bizikarwaye atabaye ikibazo kuko meta ataje kumwita ariko ntakunda. Aravuga ati ngo rwose ngiye gusezera. Sebuje ahita afata umwanzuro aravuga ati ibyo ndi kukubwira sinzi wowe nimba uko byumva, wewe nta kibazo ufata akaruko, nimba ushaka akaruko ugenda ufata akaruko, ariko se kandi urambwira ari kibiki. Ahita rebana n'uyu ushinzwe umutekano wiwe uruhara rwaje ubudahwema, nuko aravuga ahita amucira amasiri, arambwira turabizi hari ikintu nshaka kuba nakubwira nanone kandi iki kintu ugishyire mu mutwe wawe. Ati ni ikihe? Arambwira ati amabwiriza ngiye ko nakubwira, ati ndagira ngo uriya mugore ugende umuhereza amafaranga ashoboka yarajyana mu kiruhuko, ubeshoka amafaranga araza kuba ari menshi. Nuko yakomeza kuvuga ati menshi isangana iki, aramureba ahita yibwiriza icyo gukora. Ntarindi jambo umusaza rengeje, uyu musaza ni umurakari. Batwereka muri urugo sasa mu gikoni hari uwaruhari kagakobwa kandi gafite mama wako w'umukecuru ukora mu rugo. Aravuga ati Afife murashaka ko mukorera iki? Ariko ni sore ntagara Afife ahubwo ninde ni Ozan yaje mu gikoni kwitotomba. Aravuga ati ibi ngibi nago nabyemera, nagerageje kwifashiriza umukobwa abantu bose bari kunuka banyetwaye inabi hapo kuki umwikomo bose bari kunshira. Ariko ahita avuga ati okay ngenda kumva ariko ndakumva. Ati ari urashaka ko mukorera icyayi muri make nko kugaragaza ko uri data buja nago na ibyo ngibyo nago nabijyamo cyane ni cyangwa se data buja nkukorere icyo nshinzwe ko ngewe izo nkuru kumbwira zitanshishikaje. Uyu mukobwa ahita ugatereka nkukoreye icyayi mfite ginger, amubwira n'ibindi binaza kumuvangira mu shokora nyine, akamushyira akamukora coffee agashiramo ginger agashiramo ngo na shokora n'ibiki. Uyarambwira ati yego rwose, ariko se kuba nagerageje gufasha ni bibi. Uyaravuga ati oya, ati ntago no gufasha nagari bibi. Ati none by'umwihariko wagerageje kurwana kuri Angela, uzakomeza urwane kuri Angela ni inshuti yacu kandi Angela tubereye umwana mwiza, uzagerageze umurwanirire kandi uzakomeze kumufasha. Uyaravuga ati koko se? Ati yego rwose. Ati okay nanjye nzakomeza kumufasha. Uyu mukozi wo mu rugo kajyasi dusigara hanga none bahita twereka sasa uyu ari kumubwira ati Ozan amubwira ati mfite ikibazo kuki nandi kugerageza kuba natabara Angela nkabona meti n'uko kubyivangamo. Uyu arabyibuka neza cyane ubwo cyajyaga aganira na Angela, hari ijambo Angela yigeze kumubwira ngo ikibazo umuntu turi gukundana cyangwa se umuntu nakunze afite ubukwejo bundi. None ahise azunguza umutwe gatoya birabibyuya nizera ko Angela katakunze boss wanjye cyangwa se katakunze boss ari we meti, hari bose bitaba boss. Bahita twereka meti ibintu byose dore yamenaguye yakunguye ibintu byose yamenaguye ubwo ati nago nareka Angela dorahari ubu ndabungabunga nk'uwabuzi wanyu avuga ati uyu mukobwa na muntu ugomba kuzamunjyanana. Batwereka kuno muri uru rugo inyuma y'ibyabaye umukozi bamwirukanye, aba bandi bashinzwe umutekano bari kuza gusavinga babanza amafoke na za kuto, amafurusheti na kuto n'agakatisho k'inyama, ubwo ni inyama gusa sera. Uyavuga ati none se wowe mwaje tukarya. Uyavuga ati uyobe muze. Aravuga ati none se metari ati meti nago nzi bya meti. Aravuga ati kandi kindi nuzajya ubugiye kwa kuri meti uvuga gahoro sogokora atazakumva. Aba barakomeza barasavinga. Uyu noneho kanjira gahita kaza kuri no kanaza gahita kaza kuno. Karavuga ati umva ngiye mureke mfata akagati ngiye ako yatangiye kuja buri migati yari yakuno komeza ibaza muri ubwo nubwo afata akagati ngo wenda ngo urashonje ngo washize mu kanwa cyangwa se akarindazi reka bahita bakakwaka akakubwira reka shiraho ngako kwa ndazi kacu ahita kubita hasi. Nuko wa mukobwa aravuga ati iski ubundi biba muri urugo nibiki. Batwereka ku ruhande sasa uyu Angela yari atashye sanga Kadiri aramutegereje. Ati Kadiri ati kuraha ngaha ya masaha. Aravuga ati Kadiri yaranga kuko yari kutukubaza kandi afite uburenganzira bwo kuza kukureba. Kadiri nuko ahita akomeza hakuno avuga ati Angela ariko nandi kugira ngo ngire ikintu ngene tuganire. Hanyuma nyirakuru ahita saba wa mugore wundi ariwe anti waka gakobwa kanje avuga ati tube tugiye baragenda bajya mu gikoni. Uhita muzana indabyo avuga ati mbere nagize amahirwe make sinabona ukuntu nagwe indabyo nziza zangiritse ariko nkundira
mu cyubahiro n'urugwiro rwinshi cyane uwo unyakiriza indabyo. Aravuga ati kandi nshobora kuba ntitwaye neza atari ko kuko nabonaga abantu bari kukumenyera cyangwa se gukoresha ibyo bashaka, numvishe kwihangana binaniye, umbabarire kuba nagerageje kukurwanirira, wenda nkabikora mu buryo butemewe cyangwa se butari bwa nyabwo. Uyu aramureba aravuga ati okay nta kibazo, ibyo wakoze ndakumva, ati ariko nawe ntukazajya wigarurwa n'umujinya wawe, wigarurirwa n'umujinya wawe cyane. Uyu aravuga ati yego rwose ndabyumva, ahitamo n'agashokora. Aravuga ati ako gashokora bura ngo rero nyogokuru wawe yarambwiye ngo aragakundaga ngo kera ngo kiri muto, itagira n'isonira bakuranda ati niwe wandabuye nyine ngo nkaguhereze ni nyogokuru niga wa kintu n'ikibihungu by'ibirara bijya gutereta bivuga, ukumva se kwita ikintu kibaza muri ibyo bintu ariko kwita ni igiki kikakuyobera. Aravuga ati kandi ikindi nizire ko uragakunda. Uyu aravuga ati yego rwose ndagakunda, iyi shokora koko nkiri umwana nanjye narayikundaga. Uyu aravuga ati okay ndumva koko batandangiye nabi. Yaravuga ati ese hari icyo byabitwaye, ati uramutse hari ikintu ushaka wambwira, ubu ngubu watangiye kumwe mu nshingano zanjye. Aravuga ati yego urakoze ariko ubu ngubu ndumva nta kintu nshaka. Aramubwira ati ese urashaka ko dutemberana dusohokane, mbwira icyo ushaka basi, mbwira icyo ushaka kurya njye kukugurira iki. Umukobwa atereka reka nta kintu nshaka kurya. Nuko uyu nguyu ahita avuga ati okay nimba uko nguko bimeze nta kibazo reka ntahe, ariko agataha ukabona umutima usigaye uri mu marembera, ukabona umutima ndago gushaka gutaha. Mvugira ati ndago gushaka, uye ndabwo gushaka. Uya ari hakuno mu gikoni atangira kuvugana na mama bwa atari ko mama utekereza ko uyu mukobwa anjira mba ndi kumatiriza. Aravuga ati twigize gukora ikosa bwa rimwe mu mateka, ati iryo kosa nago natuma ryongera kwisubira. Aravuga ati ariko njye nawe bihuriye nuko anjira mba muhatiriza nkuko uri kubinyekaho. Aravuga ati okay nimba utari kumatiriza n'ibiki. Aravuga ati nuko ari ubushake bwiwe, yabonanye n'uriya muhungu bahita bakundana vuba, rero ibyabo byarikoze ni Imana yabigiyemo ntago ari njyewe. Uyu ahita avuga ati ariko wa mukobwa we hari ikintu ntari kumva. Ati ni iki utari kumva? Aravuga uyu mukecuru ahita amubwira ati nimba twarakoze ikosa bwa rimwe nyine uyu mwana tukamutererana ntago turatuma no mu rugo rwe tumutererana, iryo ni ikosa ryabayeho kandi ntago rizongera kubaho. Aravuga ati okay iryo ni ikosa mwe mwemera ko mwakoze, si ikosa nagizemo uruhare ko narigizemo uruhare nyine, si ikosa nemera ko nagizemo uruhare. Aravuga ati nimba umukobwa ashaka gushingirwa kuki uri kubirwanya ubundi, kuki uri kumva ko bamuhatirije. Uyasigara nabitekerezaho yibaza Angela ukuntu ari kumureba, ukuntu Angela ari kugaragara kuriya, ahita bimuhereza ubwo bwo kwibutsa bwo kumwibutsa kera yigeze uriya sogokuru wa Meti ariwe bita Muzehe Zigi cyangwa se uriya nyine sekuru wa Meti yigeze kuza kureba uyu mukobwa Afife mbibutse yaradodaga icyo gihe akundana na sogokuru wa Nazi. Noneho yaraje aramubwira ati rero ndi inshuti y'uramuzehe Anserne, mbega uramuzehe nyine wo bakundanaga. Aramubwira ati ndi inshuti y'umukunzi wawe, ninje kukubwira ngo nimba udashaka kumwicira ubuzima no kugira ngo iwabo bamusigire imirage, va muri ibi bintu ugomba kubivamo, ibi byihorere. Ibi byose nibyo Anserne cyangwa se nyirakuru wa Angela ari kwibuka, nawe rimwe yigeze kubura amahirwe yo kuba yabana n'uwakunda. None kubona hari umuntu bari guhatiriza ko yakora ubukwe ku gahato, ubone kari kubikeka. Uyatangira kubyibuka byose nibyo ari kugenda yibuka. Nkomeza kubabwira mukomeze mugura inkweto za caguwa, imyenda caguwa, iy'abana y'abakuru, abagabo n'abagore, bakobwa muze mutugure basore. Nuko uyu nguyu yitaza ku ruhande agarutse hakuno. Aravuga ati nyogoko ko mbona utishimye umeze neza. Aravuga ati iyi nyogokuru ameze neza rwose nta kibazo. Aravuga ati ariko njye ndabona nyogokuru wanjye atishimye. Batwereka kuri no uyu ari gutaha. Aravuga ati subundi waruri. Aravuga ati ese kuki byose uri kwimbaza ibintu byose byatewe nawe kubera guhubuka kwawe, narakubwiye ngo ujye ugira umunwa mutoya. Ikibazo cyawe iyo uri guhubuka gutya, iyo urugubuka gutya ntabwo uzi ingaruka bitera. Ubwo turavuga iki cyo gubuka gutya, aturi Angela niwe mushaka namubuze, ndi kubigukorera kugira ngo ureke urabona umukozi namubuze. Uyu tuzi ko atari kwikorera umugore wiwe, ni uri kubyikorera nyine. Aravuga ati none se ibyo byose muriye nabyo? Ati se ko kumbwira ufite umujinya mwinshi cyane. Uyu muhungu urukona ko yabigize personal nyine, wagira ngo ni ibintu ni yabigize ibye nyine cyane, yabigize personal. Nuko aravuga ati njye nango ni kumva mu rukundo. Aravuga ati impamvu utajya wumva uvugira hejuru, impamvu utajya wumva nukuri umufunga mutwe, indi mpamvu ya gatatu yatuma wumva nuko iyo turi kuburana ushyira mu bwenge buke n'ushyiremo analize. Aravuga ati byose bihuriye he no kuba Angela yagiye? Aravuga ati ni wowe watumye Angela agenda, iyo umwinginga wa Musini akaba yaragiye. Aravuga ati none njye kujya kubwira sogokuru wawe tumubwire ko Angela bamuteye ubwoba noneho ajye kurwana? Aravuga ati ntugerageze na gato. Aravuga ati ngiye kwimubwira. Ati udatusha. Aravuga ati ntukore iryo kosa ndakwiyamye, ndeba ntukore iryo kosa udatuma sogokuru bizamo. Aravuga ati none turakora iki? Aravuga ati turagerageza uko dushoboye. Batwereka ko uruhande uyu nguyu ariko ati rero ubukwe bwa Angela ubwo bugomba atangira ubukwe bwawe bugomba guhita bwihutishwa. Urabyumva gute kuko bugomba kwihutishwa? Aravuga ati hari amahitamo mfite se?
arambwira ati ariko ibyo uri kugasene bikira, aravuga ati nyine namahitamo mfite, aravuga ati ariko wa mukobwa we nubwo wenda ari uko bimeze ariko umenye ko nawe ayari amahitamo y'ura muhungu, ntago uri muhungu mu bakobwa nyine kuko amafaranga afite ntago ari wo muhungu kwiriye, mbega nka kwa kuri nyine umuhungu agutereta ngo umuhungu udafite amafaranga, kandi sha abahungu ukuntu bazi kuri hasi, babona uri hasi byadanje ugahita ubyima ngo umuhungu udafite ngo amafaranga, ntabwo bavuga ngo amafaranga abakobwa ngo ni amafaranga, ngo umuhungu udafite amafaranga ngo unakintu, kandi uwo muhungu abonye amafaranga yahita ubona uri nyakatsi cyane, ahubwo jya ubona umuhungu ukunda gukora umwisungeho kabisa, umwishinzeho paka azakagwira, ahita ugatuye niwe twababaranye. Nuko ugahita mubwira ati ikindi nakubwira wigerageza kwibebezwa nka uriya muhungu ngo ari we ugushaka, kuko nitwe tumushaka kuruta uko we adushaka. Akomeza kubwira ati uramutse uri umunyabwenge wafatirana amahirwe kuko ni benshi bayabuze. Kandi ikindi Angela, ndizera ko ubukwe nk'uko wabivuze ko utazankoza isoni ko ugomba kubwitabira. Aravuga ati yego rwose ngomba kubwitabira nyine, nubwo ntabishaka ariko nyine ubukwe ngomba kubukora nyine, none se nabigenza gute? Aravuga ati subundi mwigezemo mu mahitamo mujye mumenye subundi ikintu nkunze, ikintu kinshishikaje ugera mureba tushaka ko icyo mukobwa we aho ntuzatoroka ku munsi w'ubukwe. Aravuga atoya ako kanya hari undi mugabo w'isuza, ubwo ni musaza wande abereye nyirarume Angela, akaba na musaza wa anti wa Angela, akaba umwana wande wa sogokuru wa Angela. Ibyo byose mu byumva baravuga ati wari ko ujabura ugategeza sogokuru akaza mugasangira. Aravuga ati hano hari ikintu cyabaye satoya, ati Kadiri nuko yageze hano kuno ariko yahise agenda na bintu bya danje. Matwereka ku ruhande hari abazanye ibyo kurya, hari abazanye niwe isorori hakuno, dore abandi to aba bantu ni bakuru barakuze bihagije, ariko ubona ko baba managinga muri uru rugo. Uyu araza arareba ahita abona noneho umwana waraje, ahita banazanye n'umukazana. Aravuga ati mwana wanjye ngwino twicarane. Uyu arangije aravuga ati nyine urabona mama ibintu nyine urabona byatangiye guhinduka. Ati bihinduka gute? Uyahita mwibwira ati ngwino twicarane mwana wanjye, urambwira nyuma. Nuko asigaye muzehe nawe ubwo hano bari bamutegereje kwaza, bidatinze koko muzehe barategereje, yahise agera barategereza, baramubaza ngo twarure. Aravuga ati yeshira ibiryo ku meza, ahita ashira ibiryo ku meza. Ibyo muzehe yarakaye, muzehe ibintu by'imikino nagajya bigira. Noneho barategereza ngo abahereze uburenganzira, bahita batangira kwiyarurira. Arabareba banyuzamo ijisho bose, arabareba nimba ibiryo ari muzaba byaro, yahita mucira isirati ngo fungura sha. Uyu mukozi nawe ahita afungura, bitegereje hakuno ibiryo babatekeye barumirwa. Aravuga ati ibyo biryo rero buriya ibyo biryo nibyo mama ajyaga ntekera, ibi biryo ni byiza cyane. Batatwereka ibi biryo uyu muzehe ashobora yaba yabatekeye, ndetse n'ukuntu yashuye aba bagabo ati mwe mugiye kujya imbere mugiye kubyarura. Araza abyarurira aba ngaba, arabibarurira, arabyarura, n'ubu n'abandi bararura. Ariko nubwo twari turi kwa ruhande bahita batugarura hakuno ku ruhande. Mu myaka ya kera hari ahantu twari turi ku kiriyo, aba bana babahaye ipura y'umuceri babahereza n'icyayi. Uyu nguyu aravuga ati none se mama bora arabyuka ryari? Ni murumuna wa Zigi. Uyu murumuna wa Zigi ngo turamenya amakuru y'amarengero ye nayahe. Aravuga ati none se mama wanjye arabyuka ryari? Nuko Zigi kimara kubyumva ahita avuga wakagurya mama wacu yapfuye ntabwo azongera kugaruka. Ati numa mutagomba kurira kugira batutunyuzamo ijisho, nukomeza kureba bahita batugira imbabazi, bahita bavuga ati yo burabwana disi ni bwa nyakamwe nta buntu numwe bufite. Ati kandi njyewe uramfite na nyenda gufite, turafitanye twembi, niyo mpamvu utagomba kurira, ahubwo reka tubika amarira turayarira abashitsi bagiye, noneho ubwo wategera udukarikira akatunyuzamo ijisho. Ako kantu urakumva gutumva ukuntu zigera zubwenge kiri n'ibandi. Arambwira ati ngiye nzakurinda, nzakugisha imihanda, nzakwereka uburyo ibintu byose byo ku muhanda bikorwa. Zigera atangiye no gusigarana business iwabo, uyegera gutya ngo agerageze kumutamika, ariko murumuna ye kumutamika biranga. Nuko sinzi ukuntu uyu mwana yigiriye ubwenge, ajya hirya aragenda apfundura ibiryo bisa na byandi twari turi kureba. Uyu muzehe yaruye kuri uyu munsi ibi biryo. Sasa nyina ajya gupfa nibyo biryo nyina yari yasize abatekeye, ahita zakunira amubwira ati basi twiri ibiryo mama yasize adutekeye, ibi biryo bya mame nibyo biryoshye, turekera miceri n'ibyayi. Abana batangira kuza kunino, batangira kwirira, bagafata winuza utugati bagakoza muri biriya biryo bimeze ukuntu karakavange. Aho uyu mwana atangira kurakara, avuga ati ngomba kuzaba umugabo. Niko zijyaho zavuga kiri umwana ari kurera murumuna wiwe, ari kubona ko murumuna we kurya nawe byari byamwanze mu mutwe, yayimini mu mutima no mu muhogo byanze kumanuka. Zijya kamureba amarira akaza ari yose iyo nuko apfishije ababyeyi biwe. Ariko ubu ngubu arinze asaza yanga abantu bagira umurengwe. Nanjye nzira abantu bagira umurengwe cyane ugasanga umuntu ni umukene, yagiye muri sosiyete agatangira kugira nk'ari umuntu wo mu bisubizo, ngo njye ibintu ngo ntago mbirya, ukabona kari kumena ibiryo kandi babakurya ni kuri Mana mfasha.
bahita twereka ku ruhande uyu muzehe ari ku ruhande, nubwo ari ku ruhande arabwira ati mutangire murye sha, ahita babureza uburenganzira noneho ngo batangira bakarya. Kwiyarira ni kimwe no gutangira bakarya ni kimwe. Aravuga ati none se papa koko, ati ye mutangire murye mbaye uburenganzira. Ati urabyumva gute mukobwa wanjye? Ahita baza mama Meti, mama Meti aravuga ati ibiryo ni byiza. Bose barakomeza bararya, na Meti aravuga ati ibiryo ni byiza nuko bose barakomeza bararya. Ariko nubwo bose barya babajije Nazi ati Nazi none kwera icyo utari kurya? Aravuga ati ngiye ibiryo bishyushye ntago ngiye mbikunda. Baramubwira ati akavange gashyushye niko kaba ari keza, kinjira mu mubiri wawe ukumva kari kunanura imisokoro yose, kari kwinjiramo kakananura nuza kakagorora iminkanyari n'ibiki byose. Aravuga ati okay nanjye reka ngerageze nijyeho numva. Uwo ni Nazi uri kuvuga ngo reka ngerageze aryeho, ariko Nazi ntago yahakana muzehe. Nuko Nazi arangije ahita akora mu biryo aratamira. Baramubwira ati se Nazi ibyo biryo urabyumva gute, ubyumvishe gute? Arabanza areba ati cyangwa wowe ntabwo ukomeza kuryaho? Nazi aravuga ati oya ngenda biryaho. Ati nubwo ne nakubwiye ko nkunda ibiryo bishyushye, nabyo nibi kubiryaho nako bikonje, nibi kubiryaho bigishyushye nabyo umugani wawe ntacyo bitwa. Ati geragezaho nawe utamira wumve mukobwa wanjye, tamiraho wumva. Ati ngiye biryo se ko ndi kubona zajya mbirya. Ati nibyo mugiye kuzajya murarya muri ibyumweru bibiri byose nirukanye umukozi, ati kugira ngo n'ikindi gihe mwiga akazi. Nazi ahita ati kandi ngiye nta n'akazi nzi gukora. Ati ugiye kuzakigana tugiye kuzahita tukwigisha ibyo gukoropa gutorosha nk'abandi bana. Nazi wari muzira torosho, uyu Nazi wari umukobwa utikoraho ngagiye kuzajya torosha. Ibaze ko atashoboraga no kwisiga amavuta no kwembika imyenda, yategaga amaboko bakamwambika. Nuko uyu ku ruhande aravuga ati none se umukozi azagaruka ryari? Aravuga ati umukozi azabagaruka wana. Ahita abaza Meti ati Meti ubundi mama wawe ni gute utamujyanye kwa muganga? Uri mu biki biruta mama wawe? Uyu musaza bitewe n'ukuntu mama we yapfuye, we yagiye kumushakira imiti, ntago yumvisha uburyo Meti nyine yagenda agasiga mama we ari muri situation imeze kuriya. Nuko uyu musaza aravuga ati ujye umenya ko nimba ari ikintu umuntu ashobora kubura ku isi akaba ahombye ibintu byose, ni ukubura nyina. Iyo umuntu abuze nyina uwo muntu arabaga akifashe. Aba umva uwo muntu ngo abakenyutse akiriho, washaka umugore agira iki, ariko icyo gikomere uragihorana. Igikomere cyo kubura inyoko ngo abantu baragihorana. Nuko yaravuga ati none Meti wimutuka rigari ibintu twagiyemo by'ingenzi. Ati nibe by'ingenzi mwari mwagiyemo. Uyu mukobwa ambwiye ngo ururimi rwe rujya rupoyukwa, nimba ari ugupapanyuka, nimba ari ugupapayuka, nimba ari uguponyokwa, sinzi uko nabyita mu kinyarwanda cyiza. Aravuga ati ni ibiki mwari murimo by'ingenzi kuruta nyoko? Ati ibyo nibyo mugomba kumbwira. Karaponyetswe karabivuga. Ugira aravuga ati nyine ibyo bintu. Ati nta muntu wansubiza. Na nyine ati mwana wanjye ni ibiki mwari mwagiyemo buriya? Ako kanya kari agahita akavuga ati nuko urugo rw'iwacu rwatewe n'amabandi, niko karakana kanazi gasize kavuga. Nako kari agakobwa rigana akabyarane gatoya. Nuko tugaruka ku ruhande ho turi uyu muzehe ahita azakona ino, ahita aza kureba wa mukoze mu rugo wakoranye na Afife wundi bakundanaga. Nuko arambwira ati wicara tuganira. Ati nibiki ushaka ko tuganira? Ati nawe icara muzehe urabyemerewe. Ati kagira inkuru, aya masaha ni cyo kintu gitumye uza kundeba. Araza arambwira ati ndagira ngo mbwire, ese koko ubu bukwe uriya mukobwa Angela arabushaka? Aravuga ati uravuga iki ngangera? Aravuga ati yego ndashaka ko Angela ubukwe arabushaka cyangwa wamuhatirije? Uzi ibintu byigeze kumbaho nanjye nabuzonkunda, byaje kurangira Afife nakundaga yarabiburiye mu buzima. Afife yaje gupfa. Uyu mukecuru yumva rikanze. Uyu mukecuru Afife ejo bari kumwe, mbibutse ko bigeze no kubonana ariko umaze iby'ubukwe bwa Angela. None uyu musaza disabona baramubeshye ngo Afife yarapfuye we nyirakuru nde wande wa Angela. Nyagase ndagira ukurikira wumva. Aravuga ati ndabyumva ubu baba rushobora kuufite, atari ko Angela we bishobora kuba bitandukanye. Umuzera amubwira ati ndagira umbwire, ese ubukwe ntago ari kumatiriza? Aravuga ati Angela nawe ubwe yashakaga ko yakora ubukwe nkuko yabyivugiye kare ari kumwe na fiance wiwe, bombi biri ibintu barabishaka, ntago ari ko Angela bamuteye ubwoba. Aravuga ati naho ibya Afife ahita agira ubwoba yubika umutwe. Uyu musaza aramubwira ati komeza uvuge ndakumva nka kwihorera. Akora ingikongeye uko kwihorera. Uyu arahita avuga ati okay none se ubu bukwe urabona Angela bushaka koko we yashyushye ubundi umukobwa ngafite ubukwe ngaba yayagaye, ariko Angela we ko nari simbirimo ko nari ntibindeba. Nuko aravuga ati iri kose singira ngo rizongere. Uzi kubana n'umuntu udakunda ukuntu bigoye, bivuga ko nawe umugore yabanye nawe ntago yigize amukunda, mbwira kugira ngo atamwambura yamirage. Kandi koko twasene mu byo muzehe yari kwibuka wa mukobwa nyirakuru
wa Angel ibintu yakwibuka yibutse wa muzehe sogokuru ameta aje kumureba amubwira ati ugomba kureka umuhungu wacu cyangwa se udatuma bamwima imirage. Uyu arabyumva aravuga ati okay ntabwo yabikomeye sorry nako ntabwo yabyoroshye ariko nanone ati ibi ngibi nabonye ko hari abana bombi bafitemo uruhare nta muntu umuhatirije cyane ko babivugiye ku karubanda nawe uje yafashe amahitamo banyurana n'umukunzi wacu imbere yacu twese turi kumva. Aravuga ati kanizere ko ari uko bimeze hari amakuru yandi umenyeye uzazumbwire. Uyu yarababaye kumva ko bamubeshye ko umukunzi we yapfuye afife kandi agihari aza ariko uyu mukobwa araza ati mama kuri kurira aravuga ati ariko agakobwa sigaye duwumviriza abantu. Aravuga ati oya ahubwo nuko wagiye kure mu bitekerezo. Aravuga ati watwumvirizaga ati mama mwagiye kure mu bitekerezo niyo mpamvu wumvaga ko nshobora kuba nabumvirizaga. Aravuga ati uyu aravuga ati nta n'ikintu kwanze ngomba kubana nawe ahita za kunira yikatira udutungu twe bisanzwe. Batwereka Angela yo ku ruhande Angela ubona ko byamugoye yumva umuntu amukomangira ati ninjire. Aravuga ati yego rwose ni karibu atakira akangaka atakira iki cyayi nawe ngikoreye. Uyu aravuga ati urakoze cyane ati ubuzima bwanjye bwose ninjye kumara nkorera abandi icyayi none ubu ngubu bankoreye icyayi n'umuntu wa mbere nkoreye icyayi. Uyu mukecuru agiye kugenda hanyuma Angela aramubwira ati hari ikintu kimwe nshaka ko nagusaba ati ni igiki wakwemera bwa rimwe basi mu mbere yo gushaka nkakuryama ku bibero byawe. Yo ati nibyo ngibyo gusa atego rwose. Uyu mwana ahita ashira icyayi ku ruhande ngo yigire hirya kugira umumama aza muryame ku bibero. Nuko Angela bidatinze yaje koko kumuryama ku bibero uyu akamushimashima aravuga ati okay ibizaba byose nta kibazo. Nuko aravuga ati mwana wanjye ushobora guca muri byinshi nge ntabasha ko nasobanukirwa nibe byinshi uri guca mudashaka kunsangiza. Tuvuye kwa ruhande leta tweka hakuno muri rwa rwo kwa zigi nako yinje muri rwa rwo ko banazi aza ari kuvuga ati ndashaka wa muzehe hitifu arya ni hitifu ninde ati niko shasori he. Aravuga ati muzehe kukuje utaduteguje abazamu abasikirite bashinzwe umutekano hano bavuga ati mutubabare muzehe yinjiye nango twari tubizi ibintu nk'ibyo nyine. Aravuga ati muzehe uje kunda biki muri aya masaha. Aravuga ati ahubwo nje kukureba iki urugo rwarunguremo umukobwa wanjye ni gute se ntaza kukureba. Uyakomeza kuvuga ati okay yego rwose ibyo byose ndabyumva ati none ati ndagira ngo mumbwire ni gute urugo mwatewe n'amabandi hanyuma mukimara guterwa n'amabandi ntimwaza kunyitabaza. Uyahita avuga ati oya ati nyine ati niko bimeze buri dore mate ngo yongeremo umunye ati niko bimeze batewe n'amabandi. Nuko uyu muze aravuga ati habaye kudasobanukirwa ariko nta mabandi yigeze adutera ati byabaye ni ibintu abana bari bishakiye nuko twabisobanukiwe nabi kandi koko uyu muze ari kuvugisha ukuri nkuko bamubwiye ngo barabana bari bashaka kubana bari bashaka gushakana nawe aravuze ati byabaye habaye kutamenya ati amakuru tuyamenya nyuma ati ibyari bibi gute ayo mabandi yashatse kuba batera urugo nashingiyemo ni banda. Avuga ati ariko se urashaka kugaragaza ko ntari umugabo ibibazo byo mu rugo rwanjye nanjye nagerageza kubyikemurira. Haravuga ati urugo rurimo umukobwa wanjye nanjye nabikemura ugomba kumbwira ayo mabandi ni bande bari bagambiriye iki ako gatsiko k'amabandi bari bagenzwa hano niki. Mete we yisazana nde yisazana sogokuru kwera ko kanazi kari kamaze ko ati iwacu hatewe n'amabandi ahisa muzana hakuno muri uru rugo. Ese biraza kugenda bite aho karaga ngo kakadiri ntibagiye guhita bakica bakakarasa ko twamenye ko umusaza nta mikino agira ko yahoze nawe ari mu mafia ari nk'ibande ku muhanda ntago mbizi. Mu kanya ndaje dukomeze n'akandi.